Okay, yuno amhungu wanyu ini yanzu njya mbereka irimo bose igihumbi kirenga. Inzu izana n'ibyumba bine, kaza na dushe imwe, kaza mu gipangu cyiza kinini, hajyamo amazu umwe arimo agera kuri atatu, kagira korotire nziza ikomeye, urayibona nawe, iriho indabyo, kaza na parking nini, urayibona parking ngiyi, nawe reba ahantu ukuntu hangana hose. Nawe shyiramo amaso inzu iri ku giciro cya miliyoni 15 n'ibihumbi 500. Twakomeza imbere gatoya usanga anegisi. Izi ni anegisi, inyuma hari igipangu katubereka. Twakomeza hano tukabona ko hano harahinze, hari insenda, hari iki, wahashyira buri kimwe cyose ukeneye kandi korotire irubatse. Nawe ndebera hari abaturanyi, nyuma yaho naho wenda ngira korotire irubatse ngize anegisi. Inzu rero ikaba ari ibyumba bibiri na salo, ikaba ifite n'igikoni, ikaba ari inzu nziza nini. Katubereke inzu nini. Inzu rero ikaba iri mu buso bugari, ikaba iri mu buso bugari. Nawe urayibona inzu ngiyo uburyo yubatse, miliyoni 15 izi za negisi mwahabonye ni ku muhanda, amazi hepfo y'abantu iraryoshye. Inzu rero ishaka ari amafaranga 15 n'ibihumbi 500, imodoka ziba zigenda. Aho urabibona, ikaba ifite geti nziza. Kuva i Nyamata uhagera ni amafaranga 500 kuri moto. Ubwo urumva ni amafaranga makeya. Inzu mu kibanza kinini, washyiramo izindi ushaka. Inzu ifite ibyumba bine, dushe ndetse igikoni kiri hanze. Urayibona ko ari inzu nziza. Miliyoni 15 n'ibihumbi 500.